atagira abafana Arsene avuye ahantu kazungu ataza abafana mu buzima bwe nibwo bwa mbere yari umbensheri bivuze ngo icyo Imana arakomoje staff technique murasabaga gufasha aba basore kubategura mu mutwe kubategura numubwire ngo publique nibihari ntabwi hari kugira ngo itume ukora ibyo utakagombye gukora kora ibyo ugomba gukora publique ze nyuma nubwo publique ibikenewe so urabona ko kuri Rayon Sports harantu byagezaho ururo ntuza kajya bibwira Rafael na Mbirizi ko bona barimo barabwira ndeko tuntu tumwe na tumwe kandi koko twatwo tunyatwo ko bona barimo baramubwira ibintu nk'umuntu bamaze gukura ngiye numiwe ni ganijureri era rakina ibintu biri simple niba ari baro kuyireza muri mweshe arashyira hanze bisanzwe kazu ibintu bisanzwe abandi bantu bafite amakosa muri Lyon Sports abatoza babitondera umuntu bita Ndize Samuel n'umuntu bita Mitima bahuje ikosa rimeze gute bahuje ikosa ryo kumva ko bamaze kuba abantu bakomeye kubera ko Lyon Sports iri on form bamaze kwizamurira icyizere kirenga imbibi z'umudefenseri Mitima voilà Mitima yafashe baro kuri Vipers abantu babyibuke cyane meme nkiri ya baro umuntu bita Samuel yafashe afata barayivana muri Mediane muri defense arinda agera kuri atake kubwa amahirwe akora combination abaonana onana ushigitego ariko iyo bayimwambura nawe yari direct mwiza marayigemuye yarayigemuye buke Samuel nawe niba ari gitambaro niba ari kikiri kumupusa abantu mu mwegereye muyu mubwire nabara utembereza arimo aravuga cyane icyakabira arimo aratembereza bararetembereje barayipapuye buriya niyo umuntu wari kuri Lyon Sports harereka kazu kubera iki kubera ko abantu twabaririmbye ngo barakomeye ubutwa ubaririmba se nuko tubabwiye ngo barakomeye ngo bameze neza niba rushaho gukora amakosa ko baba bibishye ibyo ngibyo tubibutse ngo ngenda Imana ntarakirarwa imvune tubibutse ngo rwatubyaye ntarakira barakomeye se umunda bari bazima babanzamo barabyizeye ahubwo bakeneye kurwana no kudakora amakosa kugira ngo umutoza avuge bahakaze umutoza ariko urakora amakosa ubizi ko rwatubya hazaza rafite umwanya we urakora amakosa ubizi ko ngenda Imana kwishara bizagorana yego nturushaho kumuha amahirwe urimo uratanga umwanya hirwa Dodie naramuka ibyo birangiye kuko n'ikibazo kirari gikomeye muri aba bagomba kumenya hari ingingo si umutoza uvana umuntu mu kibuga arimo gukina uhagaze neza hari ingingo gukura mu kibuga byanze wakoze rere nk'abatoza abazungu ni nk'abazungu bivuze ngo Mitima n'umutoza ukugirira ikize Mitima na Samuel mufatireho uri muvandimwe usanzwe muri reyo uri umukinnyi wakiye muri polisi mukuru ariko nibaganije uranyereka yuko ari uri tayari niwe nshyiramo ni umwana uvuye muri Bugesera ndamushyiramo urumva rero ni umutoza we areba uko umukinnyi ari gupafominga ubushobozi bwe akakugirira icyo kizere akakurema mu kizere nakina neza akomeza gukina neza ubwo perewe Powere na Iraguha haje ibyo kuvuga ngo form ngo fitness ibyo ntabikozwa ko muri Blaise usanzwe muri Rayon hamagarwa muri National nutitabira imyitozo ngo ukore bigaragara wemeze umutoza ndeko azakina komeza utegereze umusimbura ko twabonye Blaise yinjiye mu kibuga Rayon Sports itigwa Lyon Sports Blaise akinjira mu kibuga ndeko avuyemo Lyon Sports yisigwa kazu baro yose yafataga kaka na bitaga kuri ko muri rutsiro kayimukuragaho nta nikose baro yose bayimukugura mu buryo bworoshye cyane Blaise akeneye gukora cyane ababyeyi biwe nabonye bajya banatwereza n'ubutumwa tunabashimire cyane mubwire umuhungu wanyu ngo akanguka akore cyane munamubwire ko ari umukinnyi usanzwe nta hana aragera amazi nagaraya aracyari umukinnyi usanzwe rwose donc aracyari reka mvuga ngo aracyari muri classe y'abakinnyi bari muri classe ya kabiri nta nubwo ari muri classe ya mbere y'itima oya ntabwo ari byo ntaragera kuri classe ya Bakarisa Rashid na Basef ntabwo ari yagera y'itima n'ikimenyimenyi umwana bita ruboneka yamaze kumusiga ari umwana yamaze kumudepasa akazu bivuze ngo aracyari umukinnyi usanzwe Blaise akeneye gukora itandukaniro arasanzwe cyane niba kigemura umupira bakaba umwaka bakawugemura namwe mbwe barustari ya zicumi umukinnyi ushobora kugumana umupira njye muri champion yarangiye naramubonye ni umukinnyi nibyo ntapfa afite umupira utembereza aracenga nibyo ariko nta cyizere ijana ku ijana cyuko barafite bataye umwaka kandi iyo utakaza imipira ubutakaza icyizere ugirwa n'umutoza mbere ya byose banza umenye ngo Blaise umupira mfite ndawushyira he kuki bawunyaka ntarawutanga kandi umutanga so kwikuraho uwe kobera kuri uri buva mu gitego yes icyo nabonye Blaise akunda kujya muri imipira bakaye mwaka champion yarangiye uko nabibonye imipira akunda kwitakaza mu myitozo akwiriye gukora mu makosa akwiriye gukosora no gutakaza imipira n'imbaraga akazo bisaba gukora nta kindi icya kabiri Blaise kugira ngo abone ko afite akazi gakomeye uzi ikintu ndekwa murusha
ndekwa murusha amafrape mwizamu mikwaju emikwaju icyo kintu ku muntu mukina ku mwanya umwe niba ashobora kuba yatwara baro agakina neza akabaye anatsinda uko byagenda kose uzajya kuri bande tushe urasabwa gukora cyane uri umukinyi mwiza ufite impano uri n'umukinyi bafite ikizere n'amavubara kugirira ikizere no guri kuri bande tushe ariko hari ibintu bimwe nawe mugomba guhindura ugakora nudakora bizagutwara umwanya muri Lyon Sport kugira ngo ubone umwanya ntibizoroha ntibizoroha niba kamaraje Musa you never know shaka kuzajya kubona ukabona umutoza agifashe Musa Kamara na Traore arabatakijije akabona tumwe na babiri bane babiri icyo gihe Blazers zisaza akina ikazo oya nta mwanya fite niyo Blazers akina itima niyo akina ko zahitavamo nandi ko zahitavamo icyo gihe akine mbiri zina usaruye yankwereke na ku mpira ugezweho nuwo bataka batatu ugezweho yakina kane kabiri gatatu umwe yakina kane gatatu gatatu yego byanga bikunda n'abakinnyi batatu hagati n'abataka batatu niyo mpamvu abawinga batakivugwa cyane ukina ku ruhande wese agomba kuba umwataka buriya n'urugero Haruna akina muri Isi Kigali nk'umwataka yego ntabwo ari ngo umuwinga akina nk'umwataka agomba kungana n'abataka gutsinda ibitego no kuba pasa nubwo ngo rero imibare yose ya Lyon Sport ishyira Blaise hanze kuko twarabirebye hano ni mbirizi na usaruwe imbere yabo ndekwe keretse narusha ndekwe akamwicaza imibare yareye kugeza ubuntu kwimeze amediateri batatu nabo ihurizo rero riri mu bataka rero basatira ariko cyo hagati cyarakemutse ni Blaise ugomba gukora cyane akicaza ndekwe ibitari ibyo benshi niye niba nibeshye mumbwire nibyo ibyo uvuga no kwe niwe wa mbere ku 10 bigaragarira buse buri wese kazu umunani ni wa usaruwe gatandatu ni mbirizi cyangwa se mbirizi umunani osaruwe gatandatu osaruwe rekomagirije gatandatu byose birashoboka ntacyo osaruwe wari ya mini yango hose ashobye kwa ushaka wara wati unjyana ku munani gatandatu y'icumi byose ngenza umupira